Eddeko ne luli nagyogerako nga nzize. Njagala kubuuzaayo ekibuuzo ekisemberayo ddala. Baganda bameka abali wano? Abaganda muwanike emikono. Abakiga muliwa? Abakiga muwanike emikono. Abanyankole baliwa? Abanyankole muliwa? Muliwa mbalabe. Aboogera Olunyarwanda nga naye muli Bannayuganda, muwanike emikono mbalabe. Fortunate atugambye nti wamma ekyankwazi wano wewasinga obusosoze mu mawanga. Sha ndashaka kuvugana n'abantu bavuga Ikinyarwanda. Ubwo mbaha rero nakuze mvuga Ikinyarwanda, ariko ndi Umunyarwanda. I have relatives aha mu Kyankwanzi. Abantu bonzi mu Kyankwanzi ni benshi kandi bafite inka, ariko bararira bagejeje igihe cyo kugura umuti wo koza inka. Barabanza kugurisha inka mu kiraro bashobora kugura umuti. Nibyo mushaka? Ntabwo ari byo mushaka. Rero aho uri bushange amburere manvuri ukora iki? Ibyo biraza guhinduka. Rero njye maze imyaka 25 nararongowe umugande, ntibarandya, ndaha ndahuririye. Nabyaye n'abana bane, ntabwo bariyeho n'umwe, bose barahuririye. Rero nimutora Manvuri, ntawe uri bice, ntawe uri bwirukane, ntawe uri bubamareho, muraza gusigara muhuririye, ntacyo muri bube. Mudatinya. People power, our power, NUP everywhere. Amazina ganjye ni Nyitungo Owitu, ni Ntungamo, ni Imbende z'Obusinge. Mukama bankundire. President.